na yindi deliverance ibaho umwana w'umuntu ashobora kugukorera uretse kukwakiriza Yesu kandi nabwo Yesu muzima wazutse jewe nshinzwe kukubwira ko ugomba kuva mu byaha ni wowe ugomba kubivamo sigiwe urumva ngo buri usenze cyane ngo mu mpeke kuki ngomba kuguheka Yesu yaraguhaye ubutware bwo kwiheka ukigenza abantu benshi muri kino gihe barwanira kugira success mbese kuba nze uzanabyumva rero ni inyigisho mu nsengero uvuga ngo turigisha uyu ngo twe turabatsinzi success ariko nta hantu namwe Imana yigeze tubwira ngo mujye murwanira kugira success ahubwo Imana yatubwiye ngo mujye murwanira kugira significance kugira umumaro ubundi hari ibintu bitatu ugomba kwitaho kugira ngo ugire ubuzima bufite significance bufite umumaro muri ubu buzima mbere y'iki icya gatatu ndimo gukora iki ngo mbi cyo ngomba gukora cyo nanasohoze intego y'icyo mbere yo intego dufite uyu mwaka yo kuba basaruzi yo gusarurira umwami wacu utarabanje ngo bisobanukirwe wumve umumaro wabyo tuzaguma mu bukristo twarazwe ariko bwimbura mirimo ntabwo mvuze bwimbura mumaro oya ni imbura mirimo kuko ikibazo gikomeye muri nosi tugeze muri kino gihe uzumve abakristo benshi barimo gusenga no mu nsengero iyo turimo kwigisha akenshi dusigaye dufite inyigisho ziri self centered uburyo wabona umugisha uburyo wagera ku kigero gisumbyeho noneho wabitekereza ukabwo ariko ubundi umwami wacu ibyo ntabyo yigeza dusigira uburyo wanesha za karande uburyo wava mu mivumo uburyo wabona ubukire busumbyeho n'ibindi ni ikibazo ngira ngo uriya munyamerika watwigishije ejo abari abateraniye hano cyangwa bakurikiye kuri YouTube nicyo kibazo isifite uba abantu usanga ikibahangayitse ni gegewe n'uburyo nabaho neza n'uburyo nakomera n'uburyo nakwemerwa n'uburyo na ni gegewe genyine n'agakiza usanga ari uko twagafashe ariko burindi buriya nimwitegereza ubundi mu buzima hari ibintu bitatu umuntu ushaka kugira umumaro hari amagambo umuntu abura mu kinyarwanda mu cyongereza umuntu ushaka kugira significance significance itandukanye na success abantu benshi muri kino gihe barwanira kugira success mbese kuba nze uzanabyumva rero ni inyigisho mu nsengero uvuga ngo turigisha uyu ngo twe turabatsinzi success ariko nta hantu namwe Imana yigeze tubwira ngo mujye murwanira kugira success ahubwo Imana yatubwiye ngo mujye murwanira kugira significance kugira umumaro ubundi hari ibintu bitatu ugomba kwitaho kugira ngo ugire ubuzima bufite significance bufite umumaro bunanejeje birenze kubaho gusa ngo icyambere hari ikibazo ibibazo bitatu ubundi ugomba kwibaza ikibazo cya mbere wagombye kwibaza ngo ndindi who are you ndindi umunsi uzasubiza icyo kibazo ukagisubiza neza ushyizemo imbaraga zose ukamenya uwo uriwe icya kabiri muri ubu buzima mbere y'iho iki sibyo muri ubu buzima mbere y'iho iki icya gatatu ndimo gukora iki ngo mbi cyo ngomba gukora cyo nanasohoze intego y'icyo mbere yo ibyo bibazo bitatu uramutse ubishubije ukabisubiza neza ubundi ubuzima bwawe buzarangira bufite umumaro ariko nimwitegereza
ndagira ngo mze kubihuza n'ibyo tugiye kwiga. Nimwitegereza abantu benshi, icyo kibazo unakuyemo ko tugiye kwiga muraza kubona aho bihuriye n'iyi ntego dufite uyu mwaka. Abantu benshi bajya baza muri ofisi yanjye, abagabo n'abagore, nkamutega amatwi nkabona ariko ubundi wari wafata umwanya ukibaza kuba umugabo icyo bivuga? Bivuze ngo ndi umugabo, ndindi kuba umugabo ni iki se? Kuba umugabo ni ukwambara ipantaro, n'abagore barazambara. Ese kuba umugabo ni ukugira igitsina cy'umugabo? Icyo cyo ni kimwe muri byo. Iyo ugarukirije aho ngaho ushobora kukubwira ariko n'isake n'imfizi z'inka n'izi zindi nyamaswa nazo zifite ibitsina, siko bimeze? Ni naho bihindura ibintu byose. Kuko uriya mugabo twigije ejo buriya yabivuze neza, abantu benshi kubera kutamenya identite yabo ni ikimaze. Umugabo aragenda akajya muri laboratwari bakamubaga, igitsina cye cy'umugabo bakagikuraho, bakongera ndetse bakamuterateranya bakamubwira tubura umugore. Ariko ushatse kumusaba ibisabwa abagore ntibikunda, kuba mutera urumone akamera amabere. Ubu nanjye unteye urumone z'abagore nshobora kumera amabere, uretse ko kuri 65 bishobora kwanga, ariko nshobora kumera amabere ukabona amabere yakuze. Ariko nagenda mu nzira wareba n'uburyo ntera intambwe ukabibona ko uriya muntu nubwo aratera intambwe ntabwo uriya ari umugore. Nuko mutarabona abantu bihinduje muri biba bita transgender, uhita ubona ikintu cyitwa igihindugembe, kuko icyo ni false identity. Aratera intambwe ukabona ni umugabo, ariko kubera ko wamuteye urumone ukumva ijwi rye rirenda ku biri y'abagore, ariko nabyo si umugore wuzuye, akakubwira ati ndi umugore. Ariko uburyo umubwiye uti se ikibazo cya kabiri, sohoza inshingano z'umugore utubyarira umwana, bihita bivamo. Sohoza inshingano z'umugore uryamane n'umugabo umunezeza, bihita byanga. Kuko hari ibintu udashobora gutera mu mugabo ngo bijyemo. Niyo wagenda ukabaga umugore ukazana ibice by'umugore ukabitera mu mugabo ntibyabonaho bijya, kuko twebwe Imana iturema ntiyateganije aho izashyira iterisi. Nta mugabo ntushobora kumuteramo iterisi ngo bikunde, kuko mu mugabo hari buriya hari ibintu abagore barusha abagabo, hari ibice by'umubiri by'abagore udashobora gutera mu mugabo ngo bikunde, kuko Imana indema ntaho yateganyije hazajya iterisi. Ubumbwiye ngo ntwite umwana niyo wambaga ukabigenza gute? Ntabwo byakunda. Ntabwo umwana yabona aho aba mu mugabo, sibyo? So iki kintu rero cyitwa kumenya ndinde bivuga iki kuba icyo uri cyo? Turaza kubigarura kuvuga ngo ariko bivuga iki kuba umukristo? Ese kuba umukristo, umukristo ni umuntu uri mu isi arimo kujya mu ijuru? Ntabwo ariko Yesu yabyumvaga, turaza kubibona. Ubundi iyi si nyikoramo iki? Ese mu isi umurimo mpafite ni uwo kugenda nigengesere ku buryo nzarangiriza mu ijuru, cyangwa mfite ikindi ngomba kuhakora? Icya gatatu, ese ndimo ndakora iki? Mfite ubuhe bushobozi bunshoboza ngo nsohoze kuba icyo ndi cyo? Nicyo nahamagariwe mu isi. Buriya rero nimureba inyigisho za Yesu muzabibona neza yuko iteka ryose Yesu yigishaga arimo kugerageza gusubiza ibyo bibazo bitatu bituma umuntu agira agaciro, hanyuma n'igihe cyazagera na bya bindi muvuga by'ijuru. Abantu benshi mbona bahangayikwa n'ubusa, hari abantu benshi bakunze kuntelefona ngira abafana benshi kandi ndabibashimira rwose. Ubwo abafana banjye n'ababa barimo kunyumva ndababwira ngo ndabibashimira. Uzi icyo bimarira iyo muhuye n'umwana hariya cyangwa n'umugore cyangwa n'umuntu akabwira ati pastor turagukunda, bihita bihindukira bikambwira ngo rero witonde, aba bantu ntibagukunda, bakunda ibyo ubaha.
kuko ubundi yomba ntafite Yesu nta nubwo nawe mpagaze hano ndababeshya se iyo mba mpagarara hano nkababwira ibitabagirira umumaro nta nubwo mwantega amatwi siko bimeze ariko ndagira ngo mbongerere icyo nari ndimo kubabwira si icyo benshi baranterefona pastor haleluya amen turagusabira ijuru umva abansabira ijuru mwese muzarekeraho muransabira icyo namaze kubona halo ntuzansabira ijuru kuko umunsi nakira Yesu Kristo nk'umucunguzi n'umwami wanjye ijuru ni iwacu ntuzasenge unsabira inzu ni urugero nshaka gukoresha ngo mubyumve ntuzasenge unsabira inzu kuko ntuwi wanjye tubu wicaye hano ukavuga ngo pastor ngo turasenga ngo Imana ikugirire neza iguhe inzu nakubwira nti wibisabira yararangije kubikora ntuyi wanjye singodesha ahubwo nsabira ngo imyaka mfite hano ku isi Imana ishoboze gusohoza icyo yahakiriye haleluya kandi nawe niwisengera niba uri umwana w'Imana warakiriye Kristo nk'umucunguzi n'umwami wawe wabonye mana nawe ibindi wabireka mana oya ibindi ntizabireke iherezo ryiza ntabwo riva mu kw'Imana yaguhaye iherezo ryiza iherezo ryiza riva mu gusubiza biriya bibazo bitatu number one ndindi number two hano ntegerejwe gukora iki number three ese ndimo ndakora iby'umwami wanjye antegerejeho gukora amen nibyo tugiye kureba nabwiye ko muri ino minsi tuzakora Bible study zishingiye ku magambo ya nyuma ya Yesu amaze kuzuka ariko nabwira n'umukristo wese ushaka kumenya neza ibimutegerejweho ngo uzanigore usome amagambo ya Yesu mbere yuko ajya ku musaraba amen ubundi abanyarwanda baravugaga ngo utarataramanye na se ntamenye icyo sekuru yasize avuze twebwe buriya dufite umwami uri special kuko hari igihe cyo gupfa hari amagambo yavuze mbere yuko ajya ku musaraba hari n'igihe cya nyuma y'urupfu ayo yavuze amaze kuzuka mbere yuko asubira mu ijuru ayo ni amagambo tugomba kwitaho cyane kumenya ngo umwami Yesu nyuma yo kuzuka yakoze incamake imbonerahamwe y'umurimo yadusigiye ubushize twarebye Matayo uyu munsi turareba Mariko hanyuma nitumara kuhareba ndabasigirayo namwe umwanya wo kuvuga kuko niko turimo kubikora muri iyi minsi kuko text twiga ni ngufiya cyane ntabwo ziba zisaba yuko tuzikorera ubusesenguzi burenze ahubwo zisaba ko tuzitekerezaho tukibaza ibibazo ngo ariko nyuma yo kumva ibi ngibi njyewe ngiye gukora iki ariko manza nshimangira akantu gatoya muri ibi nababwiraga uriya impamvu mubona abantu benshi babaho ubuzima bukabananira babaho barimo gusubiza ibibazo bitabajijwe sibyo ibibazo bitari byo abakristo benshi njya mbakorera counseling bamwe kuri telefone abandi twandikirana kuri WhatsApp abandi twicaranye mu biro ikibazo cya mbere mbanza kubabaza ndabwira ariko wari wibaza ikibazo cya identity yawe nk'umukristo kuko niba uri umukristo hari ibintu bimwe wagombye kumenya reka nsubirizeho umwe wanyandikiye ariko ariko pari hiryo ngiyo mu bihugu byo hanze ambwira ati byarananiye kuva mu cyaha cy'ubusambanyi iteka ryose iyo umuntu ambwiye ngo byaraniye kuva mu cyaha cy'ubusambanyi ngo ntiyeneye kunsengera kwa nkorera deliverance nabwira nti nta deliverance nshobora kugukorera uretse kukumenyesha Yesu nta yindi deliverance ibaho umwana w'umuntu ashobora kugukorera uretse kukwakiriza Yesu kandi nabwo Yesu muzima wazutse amen murambwira abantu sinzi ukuntu mutabyumva ariko impamvu
naho ngaho bishingiye turaza kubibona no muri no texte iteka ryose Yesu amaze kuzuka hari ikintu yakoze buri icyatumye Yesu amara iminsi 40 nta kindi akora yiyereka bigishwa be kwari kugira ngo babe shua bizere badashidikanya ko bafite umwami muzima utari igitekerezo utari baringa utari umuzimu buri ikibazo dufite abakristo benshi Yesu wanyu yagumye mumva yarazutse nubwo yazutse yahise ajya mu ijuru ku isi nta hareba kumara mwiriwe n'ose ubwo kuki utabyumva kalo kuki utabyumva ngo ariko ngo ngira gutya ngo nkisanga byancitse impamvu wisanga byagucitse nuko umutima wawe utigeze uguma kuri Yesu wazutse ntabwo bishobora kugucika warimenyereje kuwo mwami ibyo yavuze ari byo kwibyo yavuze ari byo akora sibyo ntibishobora kugucika ubu ngubu muri Rio ntabwo bishobora kuncika mbahagaze imbere ngo nifate nkuremo ishati n'ipantaro ngo mpagarare hano gutya byakunda uzimpamvu bitakunda nuko ndimo kubona kandi mukaba muri bazima muri Rio mugaragara na Yesu nuko ameze ndagira ngo muzabanze mwumve neza ibyo tuba tuvuga mumenye ngo Yesu tuvuga ntabwo ari personnage historique wapfuye ni umwami wazutse muzima kandi utureba haleluya rwose iki ngiki sinzi imbaraga tuzakoresha ngo cyinjire mu bwonko bwacu ariko giye kubwanje byinjiyemo ko namaze imyaka mbyitoza kuko numvaga ntashaka kuzasubira mu byaha mara igihe nihambira njye mbibaha ubuhamya nishyiraho imigozi nishyiraho amategeko n'amabwiriza cy'Imana nabwo yatereka ibiburimo n'ibiki ubuzima bwa Gikristo bworoshye nko kumenya umwami wawe nibyo Paul yandikiraga Filipo ati ubugewe nibagirwa ibiri inyuma ngasingira ibiri imbere ndashaka kumenya Kristo ngo mumenye menye n'imbaraga zo kuzuka kwe mumenye iyo utangiye kumumenya neza nibindi byose biroroha haleluya ariko iki ngiki buri muntu wese wicaye muhano nabandi bose barimo kunkurikira online n'abazakurikira ubu butumwa nyuma yaho nimubanze mushake kumenya Kristo kandi muzima Kristo muzima hari ibintu utazigera utinyuka gukora imbere ya Kristo muzima hari ibintu utazatinyuka gukora uziko Yesu akureba kuko ni muzima he's alive ni muzima cinda abantu bibeshya ngo yagiye mu ijuru ariko we ntabwo ariko yatubwiye ratubwiye ngo ndi kumwe namwe uzimpamvu ari kumwe natwe kubwo umwuka we utura muri twe ariko no kubwaho ari abona byose kandi nawe akakubwira ati ndakuzi nkuzi izina nza aho utuye nzi uko ubayeho nzi ibyo unyuramo ndi kumwe nawe haleluya ntuzihebe Yesu ari muzima ibyo waba unyuramo byose icyatumye azamuka akicara iburyo bw'Imana Data Pawulo yabitwandikiye neza rwose ngo yicayeyo agira ati adusabira when the going gets tough iyo byagukomeranye ujye umenya ko umwami muzima arimo kugusabira hari n'igihe hazaba wumva nta n'umuntu uzahuri nibura ngo umubwire uti nsengera uzaza muri kubwira ngo umwami Yesu hari kimwe nzi ntashidikanya uri muzima urandeba uranzi kandi uransabira nduhura yango ni jambo Imana yabwiye Mose yaramubwiye ngo nzabana nawe kandi nzajya nkuruhura nduhukira muri we kuko ni muzima amen
icyo ngicyo rero nicyo naheragaho kuko buriya Yesu amaze kuzuka Mariko 16 umurongo w'9 nuko amaze kuzuka mu museke kuwa mbere w'iminsi 7 abanza kubonekera Maria Magdalena uwo yirukanyemo abadayimoni 7 uwo aragenda bibwira babanaga nawe asanga baganya barira bari mu majuni nabo bumvise yuko ari muzima abonwe nawe ntibabyemera kindi nacyo kibaza abakristo benshi bafite yababwiye ko ari muzima ntibabyemera hanyuma y'ibyo Yesu abonekera babiri muri bo afite indi shusho bagenda bajya imusozi abo ni babigishwa ba Emausi urabona ukuntu Mariko yandika Luka yaduhaye inkuru irambuye Mariko we aduha samari magambo make nabo basubirayo babibwira babandi nyamara ntibabemerera nawo ubwa nyuma abonekera abigishwa be 11 bicaye bafungura abagaya kubwo kutizera kwabo no kunangirwa kw'imitima kwabo kuko batemereye bamubonye amaze kuzuka arababwira ati mujye mu bihugu byose mwigisha abaremwe bose ubutumwa bwiza uwizera akabatizwa azakizwa ariko utizera azacirwaho iteka kandi ibimenyetso bizagumana n'abizera ngibi bazirukana abadayimoni mu izina ryanjye bazavuga indimi nshya bazafata inzoka kandi niba mu kintu cyica ntacyo kizabatwara nato bazarambika ibiganza ku barwayi bakire nuko umwami Yesu amaze kuvugana nabo ajyanwa mu ijuru yicara iburyo bw'Imana aba barasohoka bigisha hose umwami Yesu ari kumwe nabo abafasha akomeresha ijambo rye ibimenyetso byagendanaga naryo haleluya ubundi urebye aya magambo witegereza neza ukabona ikintu cya mbere Yesu yabanje gukora ni ukuvanamo ikintu cyose cyo kujitikanya yuko yazutse kandi ari muzima namwe niba mwicaraga hano ndabizi neza kuvuga ubutumwa ndabizi pe sibyo kibazo ariko hari ubutumwa wigisha abantu ukabona kurimo kubabwira ibintu bitinjira ukabona abantu bari board barayura barashitse biriya biratujyana he ntarimo kuvuga ku bibazo ntarimo kuvuga ku migisha ntarimo kuvuga nababwiye ngo ibintu bitatu nibyo bigiye ngo ubuzima bugira umumaro number 1 ndindi ntabwo Yesu yabonekeye abantu bose nyuma yo kuzuka yatoranije abantu bakeya yarazi neza ko bazi abari bo abigishwa be ubundi Yesu yaravuga ati abandi bose ntacyo bimbwiye nibatanabimenya nibatanabyitaho ariko abitiriwe izina ryanjye babanze bamenye neza ko nazutse ndi muzima kuko agakiza kacu gashingiye mu kumenya Yesu wapfuye akazuka Bibiliya irabivuga ngo niwizeze umutima wawe ko Kristo yapfuye akazuka ukatuza kanwa kawe ko ari umwana uzakizwa kuko aho niho ruzingiye nkuko bajya bavuga umvugo y'uno munsi ntabwo bizingiye ku migisha ntabwo bizingiye kubitangaza ntabwo bizingiye ku kindi cyari cyo cyose Yesu wazutse icyo niyo kintu cya mbere tugomba kubanza kumenya identite yacu naho yubakiye kuko kiriya kibazo kivuga ngo ndinde Yesu yagisubije mbere yuko ajya ku musaraba yaragisubije kuva mu bice bya mbere byo kuko reka mbahe nka identite zigeze kuresha atari ko zose zihurira hamwe muri Yohana mu gice cya mbere murongo wa 12 baratubwira ngo ariko abamwemeye bakizera izina rye yabahaye iki ubushobozi bwo kuba abana b'Imana that's who we are iyo ni identite yacu twe turi abana b'Imana kuko turi abana b'Imana iyi identite asubira inyuma muri Matayo arababwira ngo ubwo muri abana b'Imana muri umucyo w'isi kuko muri Yohana yarabwiye ngo genda umucyo w'isi sibyo arangira avuga ngo ubwo ndi umucyo w'isi
kuko ndi umwana w'Imana namwe mukaba muri abana b'Imana mukaba muri abaragwa b'ubwami bw'ijuru ubwo muri umucyo w'isi muri n'umunyu w'isi sivyo ariko akababaza ibibazo byinshi akabona ati niba muri umunyu w'isi umunyu wakayutse twawumazisha iki halo muri umucyo w'isi ngo umucyo iyo uhindutse umwijima waba ukimaze iki kuko iyo identity turi abana b'Imana turi ha muri Yohana 15 akavuga ati mwe muri inshuti zanjye sivyo iyo ni identity yacu twe turi abana b'Imana Pawulo burya yabitindaga akavuga ati twebwe nta nubwo turi abana b'Imana gusa turi nabaragwa turabaraganwa na Kristo kandi kubera iyo mpamvu akavuga ati noneho ibingibi nyuma yo kuzuka ntabwo Yesu yongeye gutinda kuri identity ahubwo yatinze ku kibazo cya kabiri icyo dushinzwe gukora muzarebe muri Matayo yandika ariko ngo noneho ubwo mumaze kumbona mugende muhindura abantu bose abigishwa banjye hano muri Mariko aravuga ngo mujye mu bihugu byose mwigisha bari mwe bose ubutumwa bwiza ubutumwa bwiza yari yarabasobanuriye ubwo aribwo sindi bubigarukiwe uwizera akabatizwa azakizwa ariko utizera azacirwaho iteka birasobanutse umurimo dufite nyuma yo kumenya abo turi bo dufite umurimo twasigiwe n'umwami wacu hano rero niho abakristo barimo kugira ikibazo niho amatorero arimo kugira ikibazo nuko twebwe twita cyane ku byo tuzahembwa ariko ntabwo twita cyane ku byo umwami wacu yasize atubwiye muze kureba hano nta hantu na hamwe avuga ibyo kuzahembwa ubwami bw'ijuru aratubwira ati mwebwe mugende mukora akazi iby'ibihembo byo byarateganijwe by the way n'ibihembo byo biri muri identity iri identity yo kuvuga ngo twebwe turi abana b'Imana niyo Pawulo yakuruye aravuga ngo none ubwo turi abana b'Imana ubwo turi nabaragwa identity yacu niyigena imibereho yacu zasa imirimo yacu dukora ninezeza umwami wacu aravuga ngo bwebwe mugende muhindura abantu bose abigishwa ariko hano aduha ibintu bitatu cyamera avuga ngo mugende mwigishe abantu banyizere so uwizera akabatizwa azakizwa turababwira tugeze aho bizere Kristo wapfuye akazuka akaba ari muzima icya kabiri binjire mu muryango w'Imana babatizwa harero tubafite ikibazo gikomeye cyane muri no minsi kuvaho hazi ikintu kitwa online mbaza umuntu hamwe nako usengera hehe online ariko usengera hehe online ntabwo ari itorero nta torero riba online itorero ricisha ubutumwa online ariko online ntabwo ari itorero ntabwo uzabatirizwa online haje inyigisho z'ubuyobe zeze uvuga ngo kubatizwa si ngombwa upfa kuba ufite online aba online niba uri online utarujuje ibyo Yesu yavuze genda ushake itorero ubarizwamo ubatirizwemo hari umuntu twaganiraga ejo bundi ambwira ati ubundi mbakurikira online ndabwira ni sinkeneye kuba n'umukristo w'iremera genda ushaka itorero ujyamo kuko hari iby'Imana yadusabye tugomba gukora muri family nta online family baho use uzarwara tugusure online use online kibazo nuko Yesu we ntabwo yagiye online kandi ntibyari kumunanira yari kujya yicara ari mu ijuru katwoherereza message kuri WhatsApp
shobora no kuvuga uti nuko yagiye kera icyakora yaba ariho muri kino gihe ashobora gukoresha WhatsApp byari gukunda ariko online uzizera akabatizwa kuki biba ngombwa kubatizwa kuki yabyongiyemo nuko buriya kubatizwa nibyo bitwinjiza mu muryango w'Imana tugahindukira tugakora ibyo Imana yavuze nk'umuryango ntabwo kubatizwa ari umuhango ni umurimo ukomeye cyane wategetswe n'umwami wacu kandi akatubwira ngo kandi uzanga kwizera azacirwaho iteka uzizera akabatizwa azakizwa ariko utarizeye azacirwaho iteka ibi rero nibyo bidukomba kudutera umwete wo kubwiriza abantu ubutumwa bwiza nuko hari abantu batizeye bazacirwaho iteka kandi muri abo ngabo buriya hari abantu bazi kubika ejo cyangwa n'ejo bundi hari umukristo yanyeretse agapapuro twari dufite muri 2013 kandi ngo wari uzi yuko bamwe mu bantu mugendana bamwe mu bantu muvuka bamwe mu bantu bijuti zawe bari mu nzira ngari y'igihogere ibajyana kurimbuka ngira ngo iyo karita muri uyu mwaka tuzongera tugarurisa nayo andikaho abantu ugiye gusengera kugeza igihe bazakira agakiza nabonye umuntu wakabitse kigafite iyo karita yakoze icyo gihe yujuje icyo gihe 2013 imyaka 10 nyuma yaho aracyagafite ariko none reka twongere tubizure mu mutima wacu ikintu kigomba kudutera umwete wo kubwiriza abantu ubutumwa bwiza nuko umuntu wese uzabona utarizeye utarinjijwe mu muryango w'Imana niyo yaba afite imodoka nziza niyo yaba afite inzu nziza niyo yaba afite icyubahiro niyo yaba akomeye ari mu muhanda w'igihogere umujyana kurimbuka mu bugingo bw'iteka niyo nashaka nagarukiriza nkabwira ngo iyo niyo mpamvu tugomba kubwira abantu ubutumwa bwiza they are perishing barimo barapfa kandi bameze neza ngo utazizera uwizera akabatizwa azakizwa ariko utizera azacirwaho iteka buri abantu benshi bicaye muri judgment seats baciriweho iteka kugeza igihe bazakira Kristo nk'umucunguzi n'umwami bakava mu rubanza rw'iteka twebwe turicaye turanezerewe turimo turacunga agakiza kacu nk'ucunga ingorofani ku buryo ingorofani ntushobora gucunga ebyiri icyarimwe kere kuri umuhanga twaye agakiza ugacunga nk'ingorofani uri wenyine abandi barimo kurimbuka kandi umwami wacu aratubwiye ngo mugende bariya abantu mubabwire hanyuma ndangirize kuri ingingo ubu ni wo murimo twebwe identity yacu irasobanutse icyo twahamagariwe gukora kirasobanutse imbaraga zizadushoboza aravuga ati ariko ibi bintu ntabwo mwabikora mu mbaraga zanyu mugende ibimenyetso bizagumana n'abizera ngibi bazirukana abadayimoni mu izina ryanjye haleluya ntabwo yavuze ngo ibimenyetso bizajyana n'abapastori hari umukristo umwe nabwiraga yari afite ikibazo ndamubwira nti ariko wejye ugenda urambika ibiganza ku muntu wawe ariko mwazabyize dayimoni yose sinzi impamvu abakristo batarabyumva dayimoni yose tuyifiteho power kindi ubwire dayimoni ngo mvira mu rugo mvira mu rugo si giye uzaruvamo niwe uzaruvamo mvira mu rugo mvira ku mwana mvira ku mugabo mvira ku mugore mvira mu rugo bazirukana abadayimoni mu izina ryanjye identity yacu twahawe ifitemo power haleluya ariko abakristo benshi satani arafata akabagaragura akabaziringa akabaheza mu kuki kugumaho ngaho uri umwana w'Imana ukihugiraho imbaraga n'ubutware waha ukabyi ukabikubita kamera nka yafuku
wakabe wagatoya kiyize kubona igifuku. Ifuku rero abantu benshi ntabwo baza amafuku, kuko abanyamugerega burya hariho n'ibigereranyo dukoresha mudashobora kumva. Ifuku ni ikibeba kinini kinini kabisa. Ifuku nziza nziza yari ikabyibuha, ushobora kuyireba ukabona yenda kungana nk'igipusi kinini. None rero ngo nakabeba gatoya kabona igifuku kigenda karagira ati ariko fuku rwose fite amaguru, fite maso, fite aba ati izi maso tibi bitako n'ibi biguru. Ati ntuzabona iyi pusi yangezeho. Ati ntabwo wamenya ko bihari. Hari rero ubona umukristo gaborese uyu mukristo ko mbona ubundi pastor rwose ubu ngubu depression yameranye, agahinda kamejeje, amadayimoni yanteye, ntabwo nsinzira, ndaryama nkabona inzoka, nkabona imiserebanya, nkabona ubunyamasyo. Ariko mbona nashimije kuryama ukabona inzoka, wakaguka ugasanga ntayiri mu gitanda cyawe, bikakubuza amahoro. Irukana amadayimoni, bazirukana amadayimoni mu izina ryanjye, sibyo? Wibyuka ngo nuko warayirose inzoka, ngo noneho uvuge ngo buri ubwo narose inzoka ubu ngubu satana ndiho, n'ubundi twese duhoraho. Warota inzoka utayirota, jumenye ko satani nta na rimwe yigeza gukuraho amaso. Afite amadayimoni ahagije yo kukwirukaho. Bamwe bazirukwaho n'amadayimoni y'agahinda, agahinda burya mwene muzi ko ariho dayimoni y'agahinda. Dayimoni kazi kakwemeza yuko ntacyo umaze, nta buzima ufite, uri gahinda, uzapfana n'agahinda, uzicwa n'agahinda, kakakubaho, kakaguheza mu nzu, akakwemeza kuri wenyine, kandi wahoranye n'abandi. Dayimoni kakugendaho kandi usenga, wakwirukanye dayimoni. Undi akaza idayimoni nk'uwo wambwiraga ngo ubusambanyi bwanze kumuvaho, irukana dayimoni y'ubusambanyi, niwo uzayirukanira. Tuzirukana abadayimoni mu izina rya Yesu, kandi wihereyeho ikorere deliverance. Ariko niba ko kurambiwe ubwo buzima, ariko hari igihe mwamunambeshye sha, buriya hari ibintu umuntu akubwira ati ariko pastor ati buriya unsengeye wowe ati byakunda ibintu wanze kubivamo, nta n'imbaraga washyizemo ngo pastor ngo azaze ngo ajye yirirwa kuragiye, noneho akagushyira muri guilt ukumva ko ari wowe utarasenze kuko ataretse ibyaha bye. Njyewe nshinzwe kukubwira ko ugomba kuva mu byaha, ni wowe ugomba kubivamo, si jyewe. Ngo urumva ngo buriya usenze cyane ngo mu mpeke, kuki ngomba kuguheka? Yesu yaraguhaye ubutware bwo kwiheka ukigenza. Cyakora mbanze mbasabeho imbabazi gakeya, hari igihe nanjye mvuga nihanjagari, ariko nagerayo nakwibuka ukuntu abapastori twigisha abana, ariko nitwebwe twabishe abantu warabafashe wahindura bebe ngo narote inzoka ajyaza kukureba, ngo narote imiserebanya n'ubunyamasyo ngo ajyaza kukureba, ngo narota ngo agwa mu cyobo kirekire ngo ajyaza kukureba. Kuki ugomba kuza kundeba? Reba Yesu wagupfiriye, reba Yesu ufite imbaraga, kandi we n'icyo gihe warose iyo nzoka, nurote inzoka ikagukangura ujye uyishimira. Haleluya. Jivuga urakoze wa nzoka we kunkangura nijoro. Mwami Yesu, inzoka irankanguye, ariko ni byiza ubu ngiye kuvugana nawe. Iminota yose uzamaraho kuyimara utumbiri inzoka warotaga, yimara utumbiri umwami wanesheje inzoka. Akatubwira ati muzakandagira inzoka na skorupiyo. Yesu sinzi ibintu mubamo. Jyewe njya nshimira Satani yambujije gusinzira. Nawe ni Satani urikoye, urihemukiye. Mwami Yesu, sinzi ibintu Satani yari arimo arankanguye indota. Rero yewe abandi warota inzoka, njyewe hari ikintu ngiye kubasetsa, sinzi icyo kivuga, sinshaka no kukimenya. Kenshi ndota abanye iby'imodoka kandi nta urayi, narota nayishatse nayibuze, nkakanguka nareba hanze nkabona imodoka irahari. Nazakubwira Yesu ntiwariko uriya ni Satani washakaga kuntera ubwoba kumbona imodoka ntayo bibye. Reka twiganirire. Iterabwoba rya Satani, ikintu kizagutsindira iterabwoba rya Satani ni ukanga kuri wenyine, jya ukonekitinga n'ijuru, natangira kukuririmbira indirimbo z'agahinda
ushimire Yesu wikoreye intimba zacu n'imibabaro yacu n'ibintu byose, natangira kugutera ubwoba n'inzoka n'ubunyamasyo. Umubwire uti warakoze mwami Yesu kuduha ubutware bwo gukandagira inzoka na skorupiyo n'ubunyamasyo n'imiserebanya n'ibindi byose bikururuka hasi. Uzi iyo utangiye kuganira na Yesu umva sinzu madamu wanjye ari hano mu bantu basinzira cyane mboma. You know why? Satani atinya kundaza amaso nkanuye, kuko iyo nkanuye ubwami bwe buranyeganyega. Simvuga cyane nkonekta na Yesu asigaye nkanyeganyeza ibyo kwa Satani akavuga ati oya dayimoni kumukora uriya mugabo asinzire. Minota 10-20 mba narangije kugira nkasinzira, kuko nta kintu cyoroshye nko kwanga kugendera mu butware bwa Satani mu nzozi. Niwicura nijoro warose inzoka n'imiserebanya n'ubusikorupiyo bwose n'ibindi byose, ujye ushimira Yesu. Ufite umwami Yesu nari ndimo kurota ibiyoka n'ibinyamasyo n'ibi cyangwa nurota ibyo bintu by'inzoka n'ubunyamasyo n'imiserebanya n'ibindi biherekeranije, ujye umenya ko ubwo n'ubwami bwa Satani rwose. Ariko ubwiriza umwami Yesu, ndagushimira ko wampaye ubutware bwose bwo gukandagira inzoka na sikorupiyo n'ubunyamasyo n'imiserebanya. Finished. Ni ibintu n'ibiza bikakunama hejuru, kuko ari gikanga kuko asanga ibintu bikunamye hejuru. Ujye wibuka ko Yesu yaravuze ngo dore ibimenyetso bizabaherekeza bazirukana abadayimoni mu izina ryanjye. Ikintu cyari cyakubundikira ariko jaba biragorana kirakubundikira wajya kuvuga izina rya Yesu kumva naryo ntirisohoka. Ujye ukanguka ucomeke kwa Yesu. Iyo uvuze ngo mu izina rya Yesu kiribwiriza, hari abantu babonye iyo experience. Genda bizi iyo ikintu kije kikakubundikira ukabona ikintu kandi kiza ari umwijima, kikaza kikakubundikira ukumva kabisa kirakubundikiye, ukumva cyakubuwe mu izina ry'Yesu. Iyo bigukundi izina rya Yesu rigasohoka gihita kivaho, kuko twahawe ubutware. Abizera bazirukana abadayimoni mu izina ryanjye, bazavuga indimi nshya. Ibyo ngibyo ni umwe kubitanga ibyo gufata inzoka, ariko muzazihorere. Ubundi ufata inzoka ngo uyimarishe iki? Ibyo kuzajya mujya gushyira ibiganza mu myobo y'inzoka ngo urashaka gufata inzoka, kuko Yesu yavuze ngo bazafata inzoka ngo bazanywa n'uburozi ntacyo bazaba. Ntuzajye gukora demonstration, ariko ibyago nibibaho. Pawulo inzoka yari muriye, muribuka bageze ku kirwa cya Mileto, inzoka iratimbira ivuye mu nkwi imufata igikonjo, batariko se vrema uyu mugabo yarakize inyanja, iyi nzoka uyiriye nta chance afite kabisa. Muwe mutegura serikeri yapfuye, bamaze amasaha abona habe no kubyimbirwa, barahindukira batoya uyu nta nubwo ari umuntu w'uko ni Imana. Byahuzeho gatoya bari bagiye kumwakira ingoro. Kuko ibintu bizaza nk'ibyo ngibyo. Ariko n'umurota inzoka nyine mujye muzifata ihute rwo, nawe ubutware bwo gufata inzoka iyo yo mu nzozi ndayifata tu. Buriya uzi icyo bituvura ubwoba. Hanyuma niba ikintu cyica ntacyo kizabatwara nato, bazarambika ibiganza ku barwayi bakiri. Hari ubutware icyo gihe nashaka kwigaragarizaho. Nimureba muri Matayo ntabwo binabigarukaho, nimureba muri Luka abigarukaho ariko ntabwo abidetaye nka Mariko. Luka tuzamureba ubutaha, ariko Luka aratubwira ngo ibi bimenyetso bizaherekeza abizeye. Impamvu nabitinzeho nuko nzi ko iki ni kimwe mu bintu bigora abakristo. Abakristo benshi bagorwa n'inzozi z'inzoka n'amadayimoni. Abakristo benshi bambe hari n'abarozi basigaye batera mu ngo bagateza ibi bateza biri nka wewe rwose. Umurozi niba yarari kandi simpaka n'abarozi barahari basiga amadayimoni mu rugo agateza ibibazo pe amadayimoni. Ariko mbabwire n'ikindi kintu kimwe, icya mbere umuntu naza mu rugo iwawe, hari abantu basigaye bagenda niyo myuka mibi bakayizana mu ngo z'abantu kandi birahaba. Ubundi umuntu azi wawe akajya mu cyumba cyawe ngo gukura ya marozi wazayivaniyeyo. Umuntu araje ajya mu gitanda cyawe ngo hari ibintu yabonye. Ubundi in the first hand muwanze musobanurire ubujiji bw'abakristo. Umuntu araje yicaye muri saro
ati mbonye hari ibintu biri munsi ya matora yawe anete kwa ngondo umuntu yinjiye ate mu cyumba cyaneti na ngondo akajya munsi ya matora guhishamo amoya y'inkoko yaciye hehe kandi abantu bakabyemera bakajya mu gitanda ngo bagiye gukuramo amarozi bakayasohokana ubundi mbere na mbere wabandi kwibaza icyo kibazo yaciye hayajyanamo niba ari satani wayazanyemo nanjye nshobora kuyivaniramo ariko kumva umuntu akubwira ngo mu cyumba cyanjye ngo Imana inyeretse yuko mu cyumba cyawe ngo hari umuntu wajyanye bo first of all umuntu wenda washobora kwinjira mu cyumba cyawe ni umukozi sibyo kandi niyo yaba ari n'umukozi amoya y'inkoko bashyize munsi y'igitanda cyanjye narahawe ubutware ku madayimoni yose ntabwo nkeneye undi muntu wo kuza kuyamvaniramo nagumemo hari n'umuntu wambwiye ngo ariko mupasa ngo buriye ngo umara gukizwa hari umuntu wo gukorera deliverance ntayo nkeneye ngo bose amadayimoni yarakurimo mbere yagiye he nagumemo siriyazi ntabwo ari kukubeshya niba hari idayimoni ndimo kuko batankoreye deliverance nzayifungiramo igume mu igitontoma igiye isakuza ubwo nizaba yabaye mu prisoner daimoni nta kizagutwara iyo utayumvi sibyo kandi nivugira muri nge nzajya nyiruka daimoni nimbwira ngo jya gusambana na zimwe satani jya kure yanjye icyo gitekerezo ntikivuye ku mana kivuye ku mwuka mubi bwo madaimoni nimuhora muyumva avuga batana gukoreye deliverance ntayo ijya yumva avuga jyewe ndayumva buri gihe aho uhihwisa mu matwi yanjye ariko ndabona mwe muri intungane ntayo mujya mumva cyangwa muri abaswa cyane ntabwo amajwi yayo muzi kuyatandukanya reka garukiriza ga icyo nashakaga kubigisha buri kintu Yesu yatugiriyeho neza amaze kuzuka number 1 yatwibukije abo turi bo twe turi abana b'Imana turi bikoma ngoma number 2 yatwibukije umurimo twasigiwe number 3 yatwibukije ubutware dufite niba byashobokeraga ngo buri mukristo wese dusengane amenye imbaraga dufite nibyo Pawulo yasengera reka niho ngiye kurangiriza nibyo Pawulo yajyaga asengera Befeso karagate mwa Befeso mwe ndabasengera bya Pawulo yarazi ibintu by'Imana koko ati ndabasengera reka nanjye ndagiriza ngaha iminota nk'ingahe tu hari ufite ikibazo akibaze hanyuma basubize hanyuma dutaye Abefeso igice cya mbere kuva ku murongo wa 15 aravuga ngo nicyo gituma nanjye maze kumva uburyo mwizera umwami Yesu mugakunda bera bose mbashimira Imana urudaca nkabasabira uko nsinze kugira ngo Imana y'umwami wacu Yesu Kristo ariyo data wa twese w'icyubahiro ibaho umwuka w'ubwenge no guhishurirwa bitume muyimenya ibaho umwuka w'ubwenge no guhishurirwa bitume muyimenya abantu benshi ntabwo bajya bafata umwanya ngo bamenye Imana yabo neza bihugiraho bagahugira ku bibazo byabo bagahugira ku muyimenye mumenye bo muri bo kuko iyo umenye Imana neza ni umenye uri we batu bitume muyimenya ngo amaso y'imitima yanyu abone uko ahweza mumenye ibyo mwiringizwa niyabahamagaye haleluya mumenye ibyo mwiringizwa niyabahamagaye mumenye n'ubutunzi bw'ubwiza bw'ibyo azaraga bera ububizi wicara uvuga mu gihe umurage wanjye ndawuze icya 4 mumenye n'ubwinshi bw'imbaraga zayo utagira akagero iziha twebwe abizeye nk'uko imbaraga z'ububasha bwayo bukomeye ziri izo yakoreye muri Kristo ubwo yamuzuraga mu bapfuye ikamwicaza iburyo bwayo ahantu ho mu ijuru haleluya izi mbaraga zazuye Kristo mu bapfuye nizo zidukoreramo ariko Paul aravuga ati umva niba byashobokaga ndabasengera ngo mumenye ko izo mbaraga zihari iziha twebwe abize zingana zite nizazindi zazuye Kristo mu bapfuye mbereke uko zikora tekereza imbaraga zakurikiye Yesu akamanuka ikuzimu yajya kuzamukayo
ntazamuke ngo agume ku isi ahubwo akisanga yicaye mu ijuru. Izo mbaraga nizo zidukoreramo. So niumva Satani arimo kugutsikamira, arimo kugushyira hasi, ujye umenya ngo nusunika rasoro uyijyana hasi, nurekura gatoya urayisanga mu kirere. Nukubita hasi igihaza kizavuga ngo wa kigume ku butaka, ariko nukubita hasi tenesi uzabo uyifatiye ahangaha, nuyikubita hasi ntabwo izagarukira aho wayikubitiye, uzayibona hariya ku gisenge cy'inzu. Buriya niko twagombye kumera. Iyo Satani agukubise hasi byumvirutse Satani ukoze ikosa, ngiye kubondisa urambona ngeze mu gicu, ntabwo ndi igihaza nuzuye umwuka. Haleluya. Reka mbareke mubaze ibibazo, ariko uyu murimo wacu muhanze mumenye turi bande. Umurimo twahawe n'imbaraga zo kuwukora, kuko ibyo nibyo bintu bitatu bituma ubuzima bw'umuntu bugira significance, bugira agaciro. Kumenya uwuriwe, ukagenda nk'uwuriwe. Kandi ibingibi si mu by'uburokore gusa, no mu buzima bwa buri munsi. Niba uri umugabo, cyo ugenda nk'umugabo, ukora ibyo abagabo bategerejweho gukora. Niba uri umugore, ugende nk'umugore. Identite yawe uyigenderemo. Cyo ndi pastori, hari ibyo Imana integerejeho nka pastori ugomba kubisohoza. Niba uri umukristo, nawe nuko ngo buri identite yose dufite ugomba kuyisohoza nk'uko Imana yavuze. Nurangiza ukora ibyo Imana yasabye gukora, nurangiza ugendere mu mbaraga zo kubisohoza. Amina. Turasenga dushoje. Hari umuntu ufite ikibazo cyangwa ufite komantere kuri bitwigaga? Yes, yes, ashimwe. Ni supplement kuri kanodi nk'umuhamya wo guhamiriza ku byo yavuze bimwe. Iri jambo ry'Imana rivuga ngo muzasengera abarwayi bakire, muzakandagira inzoka na sikoropiyo, muzirukana abadayimoni. Ndi umwe mu bakubihamya kubera ko nabaye mu buzima butaramenya Imana. Nakijwe 2008 ngira ngo benshi njya mbabavuga hano murabizi. Urumva nari umugabo mfite imyaka 50 na so urumva 2008 nari umugabo mu busanzwe, mfite urugo, mfite abana. Ariko cyanangaza narakizwa, abana banjye bahoraga barwara, inshuti zimwe twagendanaga bakanyobora kuvuga batari ko buri uzarebe uzarebe ushobora kuba buri nyamara wakomeza kureba niba so nta bintu yakoraga mu muryango. Ariko ndababwiza ukuri, nakiriye agakiza, Imana irambwira ngo nshyize ubuvuzi mu ntoki zawe. Abana bawe ujye ubasengera kuva nakira agakiza, ntibivuga ngo sindajya kwa muganga, ariko ikibazo icyo ari cyo cyose kiwanje magarara mu butware bw'Uwiteka yaduhaye, nkasenga kandi bikagenda neza. Bivuga ngo uko iko ijambo ry'Imana ryanditse ni ubuhamya ku wemeye Kristo wese afite iyo temunyaje y'uri umuntu ukijijwe ugendera imbere y'Imana. Hanyuma icya kabiri ni kuri kanoni ibindi yongeye akavuga ati inzoka ibiki biserebanya. Sinzi ko hari umuntu w'umukristo wese utarahura n'izo ndoto. Ubwo ndabivugaje nkurikije nanjye, kuko bamwe nk'abagabo hari nubwo urota usambana, hari ubwo urota bakwirukansa, hari ubwo biterwa. Buriya Satani ibi byose aba ari umugambi akugambiriyeho. Ariko mu by'ukuri mu Nyarwanda niwavuze ngo ibuye ryagaragaye niba rikisha isuka. Iyo uri umuntu usenga ibyo bitero cyangwa izo ndoto zibonetse, uhagarara mu guhagarara ugasenga ukavuga urabeshya Satani, sinasubira gusambana, sinasubira ibi n'ibi, ugahagarara. Ariko ibyo bikora iyo wakiriye Kristo. N'ubundi iyo uri umusambanyi urota ibyo usambana, nta gitangaza kiba kirimo, cyangwa bakwirukansa wibye, n'ubundi baba hari abo banyaganyije. So bivuga ngo rero ibi kenshi izi ndoto nyinshi tugira, one hari ibyo umuntu aba yiriwemo, ariko hari n'umugambi Satani aba akugambiriyeho, bisaba ko ukomeza kugira rezo n'Imana kugira ngo Imana iwukurinde kurinda iyo migambi yose Satani akugambiraho. Icya gatatu ni ikibazo kuri kanoni. Mu by'ukuri mfite ikibazo ngira ngo ejo mu naragushimiye imbere y'abakristo. Uri umwe mu bantu ba spera benshi bitewe kuba warize uvuga ijambo ry'Imana, ariko wazakuruta agashagari mu bakristo k'umuntu wumva. Hari umupasiteri wigeze kuvuga
ngo umuntu yakize afata ibiruhuko akajya Dubai muri Amerika hehe yakiza akaza agatanga amafaranga bakabatiza abana bakagenda yarwara akajya mu Buhinde muri Amerika yapfuye aza mu rusengero mbese birasa nk'aho urusengero ariho hantu hashinzwe imirambo cyangwa gushyingura cyangwa se twakora iki umuntu w'umukristo cyangwa se umuntu wese kumva ko iby'Imana yavuze reka guterana kw'abera mujye mwihutira guterana kw'abera mujye mugira mu itorero mujye mugira umukristo naba hantu akumva ko kuza kumana kuza kwa Remera aho nzabonera umwanya nzajyayo mbatirishe aho nzabonera umwanya nzajyayo nsabe bame serivisi zo gushyingura umwana wanjye kandi atarigeze na rimwe aza mu nzu y'Imana agira uruhare mu buntu ariko iyo serivisi mukayimuha ndimo ndabibaza nk'umuntu kuko umura kubona na cyarengeze umuntu akabiyo ukamubaza ubundi usengera nk'aba bagene twigisha kugiyewe ngo numvise nshaka kurongora ngo mbona kugana itorero twakora iki kugira ngo mu by'ukuri by'Imana ishaka ku bwoko bwayo kubana bayo babyubahirize kandi babigenderemo nanone ari wo kuko buriya hari amategeko ajyaho yego agiraho abanyabyaha kuko ngo amategeko yagiyeho abanyabyaha udafite ibyaha ntabwo amureba ariko wa muntu nanone utaboneka akaza akabona serivisi akongera agasubira yakagenda mwadufashe iki murakoze amen reka nkusubize ahubwo buriya rero jyewe ndi muri bene abantu bakunda gutanga izo serivisi uzi impamvu umugabo umwe yarapfuye muri uyu mujyi sindi buvuge izina rye ariko badukorana baramuzi umugabo umwe yarapfuye bayoborwa idini baragenda babwira padiri bati ariko uyu mugabo umenya yari umugaturika aravuga ati muzanire ifishi ya batisi barayibura abandi batarabona bati ubundi buriya ntiyari umwangirikani noneho baza hano ariko pasito ati uyu mugabo ngira ngo ashobora kuba yari umwangirikani ndavuga ntirero mbabwire nti umurambo ntugira idini ariko ibyo ari byose hari ikintu kimwe nzi muzaza mumuherekeje muzamuzana i Remera tubafashe kumushyingura you know why iyo abantu bicaye hano bakuzura uru rusengero baherekeje umurambo w'umuntu utagira idini baba bampaye a golden opportunity yo kubabwira Yesu wanesheje urupfu niyo waba umunota umwe niyo yaba ibiri ukambukazi yo kukubwira ibya Yesu uwo murambo bunkoreye umuti kuko abantu baherekeza imirambo abapfuye sha bitatu bya kane muri ba benshi baba batajya bajya mu nsengero ariko uzantege amatwi yariryo wabwirije mbabwire Yesu mbabwire ubuzima budafite Yesu mu magambo makeya tu abasigaye mbabwire hanyuma nindangiza mbibirekera umwuka azikorera umurimo we nibaza hano baje kubatirisha abo tujya dukorana barabizi hasha mbanze mbahondagure mbabwire ko uwo uje kwishingira umuntu uje kumwimurira Satani nawe ubwawe utaramwimura uburi mu biki umudamu mwegeze kumbwira ati nari mbivuyemo nuko nanze guhemukira mugenzi wanjye njyewe rero okaziyo yose nzabona ahubwo nimureke tubyongere sibyo wekaza ubwenge uri businessman hari abagabo b'inshuti zawe mwicarana muri za resitora nziza za hariya hirya za century za radisoni genda ubatega umutego ubabwira uti mfite anniversaire ya mariage munyitabe muze rwose nushaka kuzabahe n'amadivayi ugahe n'ibigiye icyo nta kibazo mfitemo ariko ubwira uti pastor hariya mfite inshuti zanjye rero zidafite Yesu ndagira ngo muzaza abafadhazi mumfashe dusenge tubabwire Yesu kuko nuko tuzaroba ntabwo abantu bakirobwa n'urusengero basigaye baroberwa mu byo wajyamo tuzababwira Yesu niyo mpamvu rero buriya imihango nyikunda ahubwo reka mbabwire mwe mwigisha abageni buriya jyewe nkigisha abageni hari isomo musimbuka ntajyaga nsimbuka na rimwe kuko ni essential chapter 2 cyangwa 3 icyaha no gusenyuka ku rugo
uzagende nusubira muri kare ya gatabo dukoresha twigisha abageni harimo ikibazo kivuga ngo ariko wigeze wakira Yesu nk'umucunguzi n'umwami wawe niba atarakiriye Yesu utarakiriye Yesu nk'umucunguzi n'umwami wawe amahirwe yo kuba ku rugo rwiza ntayo ufite akira Yesu mureke dukoresha uburyo bwose butuzanira abantu ahubwo tububyaza umusaruro naho bya bindi byo kwirukana umuntu ngo ariko uyu ngo ntabwo ari umwangirikana wari waza hano bashyinguye umuntu utajya mu rusengero abantu batajya mu rusengero kenshi bazana abantu ndanezererwa cyane ahubwo iyo baje kuko barabazana bakuzura urusengero nkababwira Yesu nari kuzongera nari kuzabonera hehe icyarimwe ahubwo n'abandi bazaburaho bajya mujye mubabwira muti mujye mwiyiziriremera nyuma mwapfushije mukabura padiri ubahambira na pastori mujye muziremera tubihindura evangelistic kuko tugomba guha abantu serivisi ariko tukababwira Yesu kandi nta munsi abantu batega amatwi nko ku munsi w'urupfu abantu bose baba bari alert baba bari maso nta usinzira nta nuvuga ko bose bavuga ati none nshobora kuba arije uri next on the list reka nitunganye so icyo rero icyo rwose mureke dukora umurimo w'umwami wacu kandi icyo warubajije nicyo ki niyo mpamvu Yesu yavuze ngo barahari hari hanze ibisarurwa ni byinshi okazio zose tuzabona zo gusarura muze tuzikoreshe amen nuba wakoresheje birthday tumira umuvugabutumwa nuba wakoresheje bridal shower same nuba wakoresheje ubukwe tuvuge Yesu ni ikintu cyose tubonye tugaburira abantu Yesu bamenye ko yazutse ku bwabo amina arufite ikindi kibazo ngawa tosi nagize ikibazo hano ku bimenyetso bizaherekeza bizera hano ku kijyanye nuko cy'amarozi hano bavuze ko bazafata inzoka kandi nibanywa ikintu cyica ntacyo kizabatwara na hato nibajije ese nk'umuntu wari usanzwe wizera akaba yarugwa atabigezemo uruhare nk'uko wabiduhaye mu rugero atari we wabyiteye kandi bikamugiraho ingaruka uyu we byaba bigenze gute ntago yaba asanzwe yizera ubwo nabigezeho ikibazo ato niba koroga uzarwara tu niba koroga uzarwara ariko hari ibintu bibiri bizawe hepfo batubwira ngo nuko umwami Yesu amaze kuvugana nabo ajyanwa mu ijuru yicara iburyo bw'Imana aho arasohoka abigisha hose umwami Yesu ari kumwe nabo abafasha akomeresha ijambo rye ibimenyetso byagendanaga naryo umuntu azagambirira kukwica burya rega twebwe nta muntu ushobora kukwica warubize iyo umunsi niba Imana yaravuze ngo atose azabaho ageze ku myaka 85 bazakuroga pe igifu cyawe gishwanya guriki Yesu narangiza gisani simple kuko ni ufite ubuzima bwawe mu biganza bye burya warozi batumwa Yesu niyemera ko uburozi bukwica ni uzaba guhamagaye ko twese tugira ikizatwica burya ntuzatinya abarozi ariko ntuzabishyire sibyo ikindi cya kabiri gituma giye iby'abarozi ntajya mbitindaho cyane abantu basigaye batinya abarozi we hari igihe tugenda muzi ariko muri kinge mbakosora hari igihe tujya muri ziriya za buffet ziba ziri ahantu ukabona umuntu arimo aracanga amasahani baze gucanga ngo bari baba bazihumanije ubundi niba uzicanze n'ubundi ntuzi iyo bahumanije hari igihe wazicanga bikamera nka wa muntu wasezeranye n'urupfu urupfu rwaje gutwara umuntu ararusengerera ruranywa hanyuma rurasinda ariyimura izina rye niryo ryari ritahiwe yishyira inyuma hanyuma ruzanzamutse ruvuga ati ariko uyu muntu yangiriye neza kabisa
reka mpere kuwe inyuma ne guhera kuwe imbere ruhita rumucakira yi rumo arugetse ko naherutse uri uwa mbere wagiye inyuma uti nari nkuretse none ryo rero nenda kukubwira buriya nubona umuntu akuroza ugapfa uzapfa unezerewe buriya ni Yesu uzaba guhamagaye ariko ubundi umuntu azakoroga pe urwara igifu urembe bigere kure Yesu avuge ngo baho ubeho ibiryo byo rwose ngira ngo abanyarwanda bo turi abagabo bo kubihamya hari umukobwa twajyaga tugendana sinzi ubu ngubu ahantu aba baramutemye ahantu hose ushobora gutema umuntu agapfa baratema hano baratema hano baratema hano baramutaba ku munsi wa gatatu umuntu anyura habona akaboko kagira gutya bamukuramo baragenda baramwoza baragenda baramudoda arakira aragenda twajyaga tujyana mu ivugabutumwa nyuma ya 97 ubusinzi ahantu kuko singe ibikoramo iyi Imana yavuze ngo baho umwana w'umuntu ntashobora kuvuga ngo pfa ngupfi ibyo rwose tubifitiye ibimenyetso simusiga abarozi bashatse bazareke akazi ko kuroga batwicira ubuzima gusa bakakwangiriza bakakudindiza ariko iyi Imana yavuze ngo baho nta gupfa kandi ugerega soko Satani batagerageje kamwe bigero bitatu Paulo yandikira Abakorinto ba kabiri arababwira ngo inshuro eshatu bankubise inga inga byabaga ari biboko bagukubita uruhu rukavaho inshuro eshatu bankubise inga ariko Paulo ubwo yakijwe n'iki wabaga yapfuye kabisa uzi kuvirirana bakagukubita uruhu rukashira ku mugongo ndashaka ningera mu ijuru nzabaza Paulo ntariko umwami Yesu wanyere kuko Paulo umugongo we wari umeze atarazuka kuko bigomba kuba bimeze nabi inshuro eshanu bamukubise inkoni 39 kubitwa na aduye uryamye hasi ubwo urumva ni iki cyatumaga adapfa hari indi nshuro bamuteye amabuye basiga yapfuye Imana iravuga ngo baho bagiye kubona abona ngo uriya arimo aragenda abwiriza ubutumwa inzoka yaramuriye abo ku kirwa cya Merito baravuga ati nta muntu iri ya nzoka igiruma ngo abeho uyu mugabo arapfuye araguduka tu babona nta gudutse kubera iki ku Imana yavuze ngo baho nawe ushobora kuba yaravuze ngo baho ukabaho buriya rero abarozi ntimukabatinye ariko ntimukabizere sibyo ntabwo nzabaho mu bwoba ariko nta nubwo nzigiye muri rumurozi ngo njye kuvuga ngo ngo baravuze ngo uriya mukecuru araroga ngo reka njye kurya ibiryo bye oya nanarwara nzajya kumusura nampa icyayi mubwire ko niyirije rwose uyu munsi ntabwo mumbabarira uyu munsi sinjya niyirije kandi je reka mbabwire buriya nujya ahantu ukumva umutima wawe kubwira ngo winywe iki cyayi wirye ibi biryo hari igihe umwuka tubwira ntidutega amatwi ubundi iyo uyoborwa n'umwuka umuntu azajya kukuroga wumve hari akantu kako bakakubwira ngo don't eat this food nubitindaho ushatse wazagerageza ntubirye ukavuga ati none se bamaze kubiguha ushobora kwifata ku gifuka wetarwa sinzi ukuntu numva meze ndumva ngwa sinzi ibintu sinzi ukuntu ndumva ntashaka kurya Imana izakubwira nitugendana n'Imana izakubwira kandi nubirya utanabyitayeho izishingira kugukiza kugira ngo ikoze isoni umurozi kandi bigaragare urware uruke cyakora niwumva nyine umeze nk'uwo baroze n'abagorozi ngewe ndabakunda cyane uzagenda ushaka ahantu ukura makara uyanywe ku bwinshi ntaba ari uburozi ufite mu nda uzahita uruka amakara burya akurura ibintu bya poisons byose bikavamo ariko ubundi mwizere Yesu sibyo rero kuvuga ngo umuntu azakora gupfe erega burya n'ibiri ushobora kukwica ni byinshi atose si uburozi gusa
ibyima ni tugera mu ijuru zatwereka ibyo yadusimbukishije kandi uzasanga ari byinshi kuba uriho si ukwabuza abashaka kupfa ariko Imana yaravuze ngo baho ubaho amen reka dusoreza ahangaha kereka niba hari undi ufite ikibazo yumva kiri burning ngwino Jackson Esa shimwe amazina nitwa Gahima Jackson Halo kuri titere baravuga ngo Yesu abonekera abigishwe ndibaza impamvu yabanje kubonekera Maria Magdalena Icyo cyo kiroroshye kugisubiza nuko ari we wari uhari Urumva abagore bagiye gusiga umurambo wa Yesu Maria Magdalena asigara mu karima arimo kurira abandi bagiye na Yesu muribuka musanga yaramubwiye ati wambabariye niba ari wowe wamutwaye ko yabanje kwibwira ngo ni umuntu ushinzwe ako gashyamba wambabariye niba ari wowe wamutwaye ukambwira aho umurambo wawushyize noneho Yesu amuhamagara mu izina aho umukamaza aravuga ati rabuni mwigisha ni wowe rero buriya Maria Magdalena nuko si uko yari yaramwirukanyemo amadayimoni arindwi ntabwo aricyo cyatumye amubonekera ariko kubera ko yari yaramwirukanyemo amadayimoni arindwi yaramukundaga cyane asigara mu karima nako muri kariya gashyamba arimo kurizwa nuko batabonye umurambo wa Yesu hanyuma Yesu aramubonekera nta yindi mpamvu nta kindi gisobanuro nuko ari wari uhari nawe nuha bazakubonekera uzatinda aho ari nawe azakubonekera uretse ko mpora mbimusaba nanjye ntarabikora ariko ngira ngo aravuga ati ubundi nako urashaka kundya w'umunyenga gusa njya numva abantu bambwira ngo babonye Yesu nkaba uramubwira ngo Yesu wahazagize rimwe nanjye ukambonekera basi bizabe mu nzozi cyangwa bizabe mu iyerekwa ariko nagize ndabwira ngo ko buri umuntu aba mukuru akaba n'umwana mu mitekerereze ubundi aje byamurira iki ibyo atankoreye ni ibiki nakunga kuretse kujya mbwira abantu ngo jyewe ngo nararose ndamubona naramubonye mu bundi buryo ntabwo ari ngombwa yuko Petero yabyanditse neza ngo uwo tumukunda tutaramubona ngo kandi tukabyishimira amen reka dusenge Imana dusoze inyigisho hanyuma duture dutahe ariko niba wicaye mu hano ndagira ngo ubanze wibuke huyu wa identite yawe icya kabiri wibuke icyo wahamagariwe witware utyo icya gatatu wibuke imbaraga twahawe zo gusohoza umuhamagaro wacu muve mu bwoba muve mu gahinda muve mu bwihebe muve mu bwigunge muve mwambare imbaraga duhangane n'imbaraga z'umwanzi Imana ibahe umugisha ariko kuruta ibindi byose mugambirire ko tugiye gushaka abarimbuka tukabazanira Yesu amen turatekereza ko mu kwezi nk'ukwa munani igihe hazaba hari izuba tuzashaka igihe tuzakora igiterane kabisa cyarateguwe neza dusaruri tubwiriza abantu ubutumwa ariko igihe ibyo by'ibiterane bitari byaba buri muntu wese abatekereza abagiye kubwiriza akabazana kuri Yesu twaratubwiye ngo mugende mubwiriza abantu bose ubutumwa bwiza turagushimye mwami wacu Yesu Kristo uko wihishuriye abigishwa bawe ndasengera aba bene data nanjye ntiretse ngo twihishurire tukumenye nk'umwami muzima tukumenye nk'umwami wazutse kandi twibuke yuko uri umwami wadutumye twe kugutenguha tubwiriza abantu ubutumwa bwiza mu buryo bukwi Pawulo yabwiye Timoteyo ngo ujye ubwiriza abantu ubutumwa bwiza mu gihe gikwiriye n'ikidakwiriye mu bihe bitworoheye n'ibitatworoheye duhorane uwo mutima wo gushaka abandi duhorane uwo mutima wo kubabwira ariko turanasenga mwami ngo twambike ziriya mbaraga twirukane abadayimoni mu izina ryawe dusengera abarwayi bakire duhagarare mu butware waduhaye tudatinya abarozi tudatinya abapfumu tudatinya abarangi tudatinya n'abandi bose
kubw'imbaraga waduhaye kuko atubwiye kuzabana natwe. Reka buri muntu wese uri hano ave mu bwoba, umwambike imbaraga. Ko Pawulo yandikiye Timoteyo aramubwira ngo twebwe ntabwo twahawe umwuka w'ubwoba udusubiza mu bubata, ahubwo twahawe umwuka w'imbaraga udutakisha ngo abadata. Reka uwo mwuka w'imbaraga abari gukorera muri twe. Korane na buri wese hano, ugendane natwe, korane natwe, dukorere mudukoreshe izina ryawe rihabwe icyubahiro. Uwo duhura nawe wese mu buzima ahabwe umugisha mu izina rya Mwami wacu Yesu Kristo. Amen. Byose ntabwo byikora, Imana ifite uburyo ikoramo nanyuraho umugambi wayo. Niyo mpamvu Imana ifashe ishimire abasasenkeriti babitangiye kandi bakomeje kubitangira kuva mu paruwasi yashimye. By'umwihariko kugira ngo mufashe dushimire abasaserdoti bafite ubutumwa muri paruwase barangajwe imbere na Padiri Jeri tumiwe na kanya uko kwifuriza isabukuru nziza n'ubusaserdoti. Bagira ibyo bafasha
ibikorwa byinshi biranga paruwasi y'ubuzima sedoti yerekana imirongo migari ndetse bagaherekeza mwebwe abarenji muri ibi byiza byose bishimira muri paruwasi ya Rumaranga muri Kasimbura uruhare rwanyu rurigaragaza nkaba n'uyu mwanya ngira ngo mbashimire uburyo mu bikorwa bifatika bitandukanye mwitabira kandi mukaza mufite ingufu buri wese akazana icyo ashoye maze mwashyira hamwe bikabyara umusaruro Thank you.